Ndabashoje mbifuriza nikaze nshuti bakunzi b'amakuru iteganya gihe yo ku munsi waje ku itariki ya kane z'ukwezi kwa kane mwaka w'2024 tujye kurebera hamwe ku kirere cy'u Rwanda kizirirwa ku munsi w'ejo masaha mu gitondo ndetse n'amasaha y'igicamunsi turareba uko imiyaga izabiteye ndetse turebe n'iminsi itanu uko izabiteye muri iyi minsi iri imbere turaza gusoza turebera hamwe igihe izuba rizarasira ndetse n'igihe rizarengera dutangiye tureba imiyaga uko izabiteye mu gihugu cyacu ku munsi w'ejo biteganyijwe yuko imiyaga izaba iringaniye izajya ituruka mu majyepfo y'intara y'iburasirazuba yerekeza mu gihugu hagati ndetse no mu bice by'amajyaruguru n'ibice by'uburengerazuba ikazaba ifite umuvuduko hagati ya metero enye kugeza kuri metero esheshatu mu isagonda naho ku munsi w'ejo mu ntara y'amajyepfo mu masaha ya mu gitondo biteganya kuko nta mvura bazagira bazaba bafite urunyurane rw'izuba n'ibicu n'ubushyuhe bwo hasi buri hagati ya dogere selisiyusi 14 na dogere selisiyusi 16 intara y'iburengerazuba nayo biteganyijwe yuko nta mvura bazagira mu masaha ya mu gitondo ubushyuhe bwo hasi buzaburi hagati ya dogere selisiyusi 11 ndetse na dogere selisiyusi 17 akarere ka Nyabihu muri iyo ntara y'iburengerazuba niko karere biteganyijwe ko kazaba gakonje ugereranyije n'utundi mu gihugu kazagira ubushyuhe bwa dogere selisiyusi 11 naho mu ntara y'amajyaruguru mu turere twose tugize iyo ntara biteganyijwe yuko naho nta mvura tuzagira ubushyuhe bwaho buzaburi hagati ya dogere selisiyusi 14 ndetse na dogere selisiyusi 15 bazagira ibicu byiganje bitazatanga imvura mu masaha ya mu gitondo intara y'iburasirazuba nayo biteganyijwe yuko bazaba bafite ibicu byiganje bitazatanga imvura mu turere twose tw'iyo ntara n'ubushyuhe buri hagati ya dogere selisiyusi 17 ndetse na dogere selisiyusi 18 umujyi wa Kigali naho biteganyijwe yuko nta mvura tuzagira mu masaha ya mu gitondo ubushyuhe bwaho buzagera kuri dogere selisiyusi 17 naho ku masaha y'igicamunsi biteganyijwe yuko imiyaga izakomeza kwiyongera ndetse tukagira imvura izumvikanamo inkuba ku masaha y'igicamunsi mu turere twose tugize intara y'amajyepfo ubushyuhe bwo hejuru bwaho buzaburi hagati ya dogere selisiyusi 24 ndetse na dogere selisiyusi 25 intara y'uburengerazuba nayo biteganyijwe yuko bazagira imvura izumvikanamo inkuba mu turere twose tugize iyo ntara y'uburengerazuba n'ubushyuhe buri hagati ya dogere selisiyusi 26 na dogere selisiyusi 26 intara y'amajyaruguru nayo biteganyijwe yuko bazagira imvura izumvikanamo inkuba ku masaha y'igicamunsi ubushyuhe bwaho buzaburi hagati ya dogere selisiyusi 20 na dogere selisiyusi 24 intara y'iburasirazuba nayo biteganyijwe yuko bazagira imvura izumvikanamo inkuba ku masaha y'igicamunsi n'ubushyuhe buri hagati ya dogere selisiyusi 25 ndetse na dogere selisiyusi 27 akarere ka Nyagatare muri iyo ntara y'iburasirazuba niko karere biteganyijwe ko kazapimirwamo ubushyuhe bwo hejuru bwinshi buzajya kuri dogere selisiyusi 27 umujyi wa Kigali nayo biteganyijwe yuko bazagira imvura izumvikanamo inkuba n'ubushyuhe buzagera kuri dogere selisiyusi 26 naho mu minsi itanu iri imbere biteganyijwe yuko mu kirere u Rwanda ruherereyemo tuzakomeza kugira ihuriro ry'imiyaga ndetse bigatuma dukomeza kugira imvura mu bice byose by'igihugu muri iyi minsi itanu uhereye ku munsi w'ejo kugeza ku wa mbere w'icyumweru gitaha byumvikane yuko tukiri mu bihe by'imvura muri iyi minsi itanu iri imbere soze mbabwira yuko ku munsi w'ejo mu masaha mu gitondo izuba rizarasa isaha 11 n'iminota 57 za mu gitondo rikarenga isaha 12 n'iminota 9 z'umugoroba mwakoze gukurikira amakuru iteganyagiye mukomeze kugira ibihe byiza.